Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu ndetse n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire, mu by'ukuri ntabwo muzi ibyo murimo. Bana b'Uhoraho, mu kiganiro cyabanjirije iki ngiki twarebye ayo mazina y'abamarayika 72 aho ava, akaba ari n'amazina arimo igiteranyo cy'izina ry'Uhoraho. Nagira ngo ahangaha mbabwire ko aba bamarayika 72 baba bafite ubuturo mu cyo bita Ledi Sefirote. Izo Sefirote ni izo guhera ahandi muri Keteri ukagenda umanuka ukazagera muri Malikuti. Hanyuma izo Sefirote 10 iyo zicuritse zibyara icyo bita Krifoti, inzira ijya ikuzimu. Ni ukuvuga rero izi nzira 10 arizo zitwa Ledi Sefirote, zishamikiyeho inzira 22 zihuriramo. Izo zikaba arizo zigize igiti cy'ubuzima. Aba ni abamarayika bakunda kwita les anges enseignants, abamarayika bigisha. Dushobora guhamagara, dushobora kwiyambaza, bakatuzanira ubutumwa buvuye ku Uhoraho n'ibisubizo byo gutabaza Uhoraho bakabituzanira. Iyo batangiye gukorana n'abamarayika, bazamura conscience yawe cyangwa conscience yawe, cyangwa se ukumenya uko uriho ariko wiyegereje imbaraga z'Uhoraho. Ukamenya ko uri undi wundi utari umubiri, ukamenya ko hari undi ukurimo imbere, kandi uko kumenya ko hari undi ukurimo imbere niko kumenya nyine wowe nyawe, kuko wowe nyawe ubyemere ntubyemere ntabwo ari uyu mubiri. Akandi kantu nshaka kubabwira mugomba guha agaciro nuko aba bamarayika badufasha mu kintu bita la voyance divinatoire, uburyo bwo kubasha guhanura twakoresha amakarite ya voyance, karite de voyance cyangwa karite de tarot n'ibindi. Aba bamarayika batuma tubasha kugira amayereko. Urugero nabaha nuko nko muri abamarayika 72 nka marayika Gabriel ni marayika w'ikintu bita intuition. Ushaka ko intuition yawe ifunguka ikajya hejuru, ikintu cya intuition ni marayika Gabriel ukigira. Ukamenya ko nka marayika Mikael azaba hari mu kukurinda kandi akakurinda imyuka mibi yose ibaho. Ukamenya ko nka marayika Uriyeli akwigisha, agufasha mu gusobanukirwa inzira y'umwuka iganisha ku mucyo w'Uhoraho. Muribuka inyigisho nigeze kubigisha, nubwo nazishyiragamo nkabona abantu ntibazireba.
inyigisho zisobanura ku nzozi. Izo nyigisho zari zifite inzira irimwo igice cy'abamarayika bakuyoboramo mu nzozi, ariko nza kubona ko ushobora kuba nazitanze mu gihe kitari cyo, nabanza nkasobanura ibi by'abamarayika, za nzozi zikazaza, noneho nkajya nkubwira inzozi, nkakubwira igice umumarayika yakoreyemo bitewe n'inzozi runaka. Nanone iyi nzira y'abamarayika 72 nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cyahise, haravuga yuko igitabo cyabyo cyanditswe mu mwaka w'155 mbere y'ivuka rya Yesu. Abandi bavuga ubwo ni mu nzira ya approche ya Zohar. Abandi bakavuga yuko ari mu myaka 1550 mbere y'ivuka rya Yesu. Bakavuga yuko Uwiteka yahaye marayika Iratsiyeli igitabo ngo agishyire Adamu, cyavugaga ku mayobera matagatifu ari mu byaremwe ndetse n'ubwenge butagatifujwe buri mu bumenyi, mu mbaraga, mu byo ugomba gutsindira, ariko biri muri ya mazina 72, n'ubwo bumenyi bukaba 72. Ahangaha ukaba cya giti cy'ubuzima, l'arbre de vie, cyangwa se wenda abandi bakita igiti cy'ubugingo. Ibyiza birimo bigashyirwa mu bika 9. Ibyo byiza birimo kubishyira mu bika 9 bigahabwa marayika mukuru uzajya uyobora buri gika, uwo bakamwita range recteur, uyobora abandi 8. Rituwere z'abamarayika 72 ba Kabale zashyizwe ahagaragara cyane cyane mu kinyejana cya 12 mu gitabo cyavumbuwe muri Espagne. Aho ngaho muri icyo gitabo hagaragaramo uburyo abamarayika 72 bayobora abariho, imanite. Gusa icyo gitabo izina ryacyo ntabwo rijya rimenyekana kuko ruba cyari cyarasibamye, wenda gishaje se ukuntu gutyo. Ikindi navuga, nyine nk'uko buri mumarayika afite izina rye ryandikwa mu Giheburayo, tukagerageza kurisoma nk'abarisoma mu Gifaransa. Buri wese azamenya marayika we, azamenya ibyo afite, ibyo yamusaba n'ibyo yamufasha. Nk'uko twabibonye, tugira abamarayika barinzi baba à l'intérieur de notre conscience, donc mu kumenya ko turiho muri twebwe. Iyo wowe kubaho kwawe ugusananisha n'umubiri, uba usa nk'uwafungiranye abamarayika bakurinda, kubera yuko igihe cyose utaramenya yuko utari uyu mubiri, igihe utarasobanukirwa ko uyu mubiri ari imodoka igutwaye, ariko wowe utari uwo mubiri, ahubwo umubiri ari imodoka, ntabwo utuma marayika wawe akora. Marayika atubamo muri twebwe buriya, ntabwo tumwumva cyangwa ngo tumubone ari hano hanze. Marayika atubamo cyangwa se akaba hanze yacu bitewe nuko tuzi ko abaho, cyangwa se bitewe nuko tuzi ko turiho nk'abari imbere mu mubiri, bitewe nuko tuzi ko turiho nk'ubugingo, hakaza roho ndetse n'ubugingo. Mukwiye kumenya yuko sinye astrologique yawe ifite marayika
uyitegeka, ukamenya ko hariho marayika ushobora kwiyambaza mu bihe by'ibyago. Amadini yose uzasanga aba hano ku isi, yaba christianisme, idini amadini yose ashingiye ku nzira ya gikirisitu, amadini y'abayuda, abazoroastrisme, abahinduisme, buddhisme, isilamu, christianisme, nk'uko nabivugaga, yose yemera abamarayika. Nk'uko rero tuzabona yuko aba bamarayika 72 ari abashinzwe kugira ibyo badukorera, hariho icyo nshaka ko mumenya. Aba bamarayika 72 b'Uhoraho bari basanzwe bari evoriwe mbere y'icyitwa Shemhameforash. Iryo ni izina ribumbiyemo ya mazina yabo. Iyi ni terme primitive ya kabare yakoreshwaga ivuga amazina 72 agize izina ry'Uwiteka. Nako inyuguti 72 zigize amazina 72 y'Uwiteka na attributs. Ubundi byandikwa Shemhameforash. Icyo ni igiheburayo. Twabonye ko buri muntu agira abamarayika batatu. Hariho marayika urinda umubiri, hariho uwo nguwo urinda umubiri, arinda umubiri wawe, ubuzima ubamo, agenda adufasha kumenya ko turiho ariko ko turi abandi batari umubiri, akatumenyesha ko tugomba kubaho igihe cy'indagihe, le temps présent, tukayikoramo ibyiza bishoboka, kuko le passé, igihe cyahise, na le futur ntabwo ari ibyacu. Igihe cyacu c'est le présent. Tukamenya ko ari marayika urinda umutima, akarinda nanone amarangamutima, ayajyana ayerekeza mu nzira nziza, ayavanamo ibibi. Tukamenya ko hariho n'urinda n'ubugingo. Uyu nguyu rero ubugingo atuma tunatekereza ibikwiye, ibitekerezo bigiye mu mwuka, inzira ituma tugera kuri dimension supérieure, kwimenya mu buryo burenze umubiri, burenze roho, ndetse no mu buryo bw'ubugingo, ukamenya dimension zindi ushobora gukoreramo, kuko umwana w'Uhoraho ntagira umupaka kereka kuri se wenyine. Iyi nzira ya angelologie cyangwa la goétie liturgique ni inzira nziza cyane, nk'uko nabivuze mu kiganiro. Tuzagenda tureba imibare ukora, ukagenda umenya abamarayika batatu bawe, ukamenya abamarayika bakuru arikanje, tukareba ni ibiki bafite dukeneye, ni ibiki baje kuduha, n'iki twakora. Ese cya giti cy'ubuzima, l'arbre séphirotique, n'ibiyigize, zangaga 9 z'abamarayika aho zikorera, sfere zibamo, imibumbe bikorana, ibyo byose nicyo bita les différentes étapes que notre âme doit franchir. Ni intambwe zitandukanye, ni ibika bitandukanye ubugingo bwacu bugomba kwambukiranya. Tugiye kwibukiranya ko urugaga rwa mbere rw'abamarayika ari urw'abaserafi, urwa kabiri rukaba urw'abakerubi, urwa gatatu rukaba abaturone, urwa kane rukaba les dominations, urwa gatanu rukaba les puissances, urwa gatandatu rukaba les vertus,
urwa karindwi rukaba les principautés, urwa munani rukaba aba archange abamarayika bakuru, urwa cyenda rukaba abamarayika basanzwe, ariko burya urwa cumi ni twebwe abantu. Iyo ni arbre sephirotique. Nyivuze ndimo guprasa ingaga 9 z'abamarayika, hanyuma twebwe tukaba hasi mu rugaga rwa 10 twambaye umubiri. Mwumvishe ko muri urugaga rwa 10 hari ingaga 9 z'abamarayika, urugaga rwa 10 rugizwe n'abantu. Nukunguku ugomba kugenda uva mu rugaga rwa 10 ujya mu rwa 9 rw'abamarayika, ukava mu rw'abamarayika ukajya mu rw'abamarayika bakuru, ukava mu rwa 8 ukava mu rw'abamarayika bakuru ukajya muri les principautés ba 7, ukava muri les principautés ukajya muri les vertus ba 6, ukava muri les vertus ukagera muri les puissances ba 5, ukava mu ba 5 ukajya mu ba 4 aribo les domination, ukava mu ba 4 ukajya mu ba 3 aribo les trônes, ukava muri les trônes ba 3 ukajya mu ba 2 aribo abakerubi, hanyuma ukava mu bakerubi ukajya mu baserafi, urugaga rwa mbere. Ubwo uba wegereye Metatron, niho gutsinda kuri. Ahangaha nibwo usubira mu rugo utsinze mu rwego rw'isanzure, ufite umubiri waka umuriro udapfa, ugasingira uguhoraho nk'uko uhoraho. Twe turi hasi muri Malikuti, mu gihe urugaga rw'abaserafi ruri hejuru hambere muri Keteri. Iyi Malikuti twebwe turimo turi kumwe na marayika mukuru Sandalphon, ariko turi kumwe na ya entité cryphotique yaje hano ku isi yitwa Satani. Uwo niwe turimo turugana nawe, Uwiteka ajye amubabarira ndetse amuha umugisha, kuko aranatwigisha. Niba ari utwigisha wa mbere ubaho, niba ari umwarimu mwiza ubaho hano ku isi ni Satani. Mubabare kubivuga ngo njye mfite impamvu, simvuze ngo mwebwe mubivuge. Ajya amubabarira kuko ashobora kuba atazi ko anamukorera, ariko aranabizi. Twigire mu bindi. Buri rugaga rufite icyo rukora. Buri urugaga rw'abaserafi rufite misiyo yo gufasha umwana w'umuntu mu kijyanye n'urukundo. Icyo kintu kimenyekana. Uru rugaga ruhagarariye icyo bita la maison de l'amour inconditionnel, inzu y'urukundo rutagira umupaka. Abakerubi bita ku buzima bwiza bw'imitekerereze y'umwana w'umuntu, la santé mentale, bamufasha kugarura ubwenge, gusubiza agatima impembero, agahuza intekerezo ze, banagufasha no muri za meditation n'ibyo byose, akagira ubuzima butekanye kuko imitekerereze ye ari mizima idakocamye. Uru rugaga nanone rutuma abantu bagira ubuzima bwiza kandi bakaramba no mu mubiri nyine, bakaramba bakabaho igihe kinini. Abo ni abakerubi. Les trônes bagira icyo bita la clé de la liberté, urufunguzo rw'ubwisanzure. Simvuga ubwigenge kuko kuba ikigenge ntabwo ari iby'abana buhoraho, ahubwo ni urufunguzo rwo kwisanzura mu isanzure, hanyuma ukabohora karuma zawe. Bagufasha kubohora karuma zawe. Ni ukuvuga ngo mu buzima bwahise ufite ibintu wagiye ukora bigomba kukugaruka uyu munsi, noneho bakwigisha uburyo karuma yawe ikuremereye, ibintu bibi birimo bikubaho kubera ibyo wakoze mu buzima bwahise, ushobora kugenda uyoroshya. Bagufasha rero kubaho kandi bakagufasha kubaho utekanye, utuje. Les dominations
représente la maison de la spiritualité, nibo bahagarariye inzu y'ibijyanye n'umwuka. Uru rugaga rukorana n'ubugingo bwa buri muntu n'inyigisho zijyanye n'umwuka umwana w'umuntu mu mubiri agomba guhabwa. Aba ngaba bagufasha kumenya kwerekeza amasengesho yawe ku buryo agomba gusubizwa neza, kandi bakagufasha kumenya gusenga nyabyo, gusenga mu kuri no mu mwuka. Aha niho haba impano n'amataranto duhabwa kugira ngo ibi byose tubihabwa tukivuka kugira ngo bizatugire umumaro mu buzima tuje kubamo hano ku isi. Ntabwo mperuka kubabwira ngo nsomyeho, ndabibabwiye. Nanywaga ku mazi arimo indimu n'ubuki, mba ndaho nigize ishyano, ndimo nsomaho abandi mutari mwanywa n'agacyayi, twihangana. Hakaza les puissances, mbagufasha noneho kumenya ibikorwa ushobora gukora karuma yawe ukayisenya kuko iremereye. Wisha abantu, wakuyemwe amada warazonze, wagize gute, wasambagije umwana na nyina, ibintu nk'ibyo ngibyo, wamaze abantu, wararoze, wagize gute, wasenye ingo warazimaze, ibintu byose. Nuko aha ngaha rero bagufasha kugira ngo karuma yawe uyepire, hanyuma ubashe bakakwereka n'inzira yo gusabamo imbabazi. Rero bya bikozere byawe, bya bidega byawe, iyo umenye inzira nziza yo kubisabamo imbabazi, ibyo ngibyo bihita bigira impact positive cyangwa bigira ingaruka nziza kuri incarnation y'ubutaha. Ukazavuka ubutaha ufite ubuzima bwiza kuko bya bidega byose wakoze mu buzima bushize bikugaruka uyu munsi byose ubirangirije muri ubu ngubu, ubisabiye imbabazi, urabihambye, urabitabye, uvutse bundi bushya. Karuma y'ubutaha uzaza umeze neza cyane, nako reincarnation uzaza umeze neza, kandi karuma yawe nayo izaba ari nziza, nta bidega birimo. Les puissances nabo nibo rufunguzo nibo rufunguzo rwa kwa kwisanzura kw'abana b'Uhoraho bavuye muri retrone. Muribuka ko retrone aribo bagira urufunguzo rw'ubwisanzure no kuribera karuma zacu. Aba puissance rero, aba bamarayika, uru rugaga bagira nabo urwo rufunguzo rutuma babana babashije kwisanzura muri cya gihe bari muri retrone, babasha kubegera karuma noneho igakurwaho. Aha murumva yuko baba marayika bagenda badufasha intambwe ku yindi kwegera umucyo. Reveriti n'aba marayika bagudufasha gukora ibitangaza. Icyangombwa ni ukumenya kubiyambaza. Ibitangaza ni ibyabo. Urugaga rw'abitwa le cœur des principautés, aba ngabo bo mbere na mbere baba bashaka kuguha ubutumwa bukubwira ngo aimez-vous les uns les autres, mukundane hagati yanyu, mufashanye hagati yanyu. Ngaya amagambo aba bamarayika bahorana mu kanwa kabo. Iyo ugendera muri iyi nzira, inkunga yabo urayihorana buri gihe. Iyo ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, iyo ufasha bagenzi bawe, inkunga yabo urayibona. Niyo magambo abahora mu kanwa, mukundane hagati yanyu kandi mufashanye hagati yanyu. Hakaza aba arikanje. Urugaga rw'aba arikanje nibo barinda n'abamarayika kugira ngo abamarayika imirimo yabo isohore neza, bayikore neza. Hakaza n'abamarayika aribo bahagarariye inzu y'umwana w'umuntu, la maison de l'humain. Inzu yabo iba hafi y'inzu y'abana b'abantu, nibo baturi hafi, nicyo bishatse kuvuga. Nibo bafite impagarike umwana w'umuntu akeneye,
kugira ngo abeho yishimye mu buzima bwe. Ni abadufasha muri ubu buzima, bakadufasha gutsinda ubuzima turimo hano ku isi. Rero twabonye yuko ronde ya mbere ibamo umumarayika witwa nde? Nimutere intoki ndebe wumbaza. Nibagiwe yuko ndi jyenyine. Mutere intoki. Mutere intoki aho muri. Ndabona isibika iri hariya, isibika bivuge. Marayika wa mbere ni witwa Vewiya. Uyu ahagarariye abantu bavutse hagati y'itariki 21 n'itariki 25 z'ukwezi kwa gatatu. None se wansibika we, ntabwo watubwira Marayika Vewiya ibyo akora? Waba ubizi nabyo? Ndabizi mwari. Marayika Vewiya niwe marayika wa mbere murinzi w'abantu bavutse hagati y'itariki 21 n'itariki 25 z'ukwa gatatu. Vewiya bivuga ngo Dieu élevé et exalté au-dessus de toute chose. Imana ishyizwe hejuru ya buri himbajwe kandi ishyizwe hejuru ya buri kintu cyose. Uyu mumarayika nta kintu akora kimwe nk'abandi bamarayika. Abana bose bavuka munsi y'imbaraga za Vewiya nabo ubwabo, abana b'abantu, abana nyine tubyara, iyo yavutse muri aya matariki tubonye hagati y'itariki 21 n'itariki 25 zo kwa gatatu, aba bana bahavuka ntabwo bajya bakora ibintu kimwe nk'abandi bana. Baba batandukanye n'abandi bana kandi ari abana beza pe. Vewiya akunda guha abo arinda cyangwa abana bavutse munsi y'imbaraga ze, donc muri kiriya gihe cye cya regence, imbaraga nyinshi cyane kugira ngo babashe kugera hejuru mu bintu byose bakora, babashe kugera hejuru. Vewiya kandi ategeka ubutware bw'urukundo, ubushobozi, le pouvoir de l'amour et de la sagesse, n'ubwenge, urukundo n'ubwenge. Mu bamarayika 72, uyu nguyu niwe utuma umuntu afashije atsinda mu kintu cyose agiyemo. Ibizamini bya leta, ibizamini by'akazi, za konkuru, ibintu byo gusaba akazi, Vewiya ni ibintu bye. Atanga imbaraga zikenewe no mu kugira ngo indwara yakuzonze ikuveho, ndetse na depression. Wa depressionnye, stress yakurenze na depression ikazamo, arabikuvura. Uyu mumarayika agira imbaraga cyane ku buryo afasha abantu mu byo bagiyemo mu mishinga yabo. Ameze nk'umuntu ushinzwe umutekano, haba mu rukundo, cyane cyane nk'iyo ukunze umuntu bwa mbere, abigufashamo kuko burya urukundo ni urwa mbere. Rwa rukundo ukunda umuntu ukumva abigufashamo. Agufasha rero muri succès, muri innovation, muri nouveauté. Afite imbaraga cyane kandi aguha kumenya kurwana mu buryo bwo mu mwuka. Impano n'ububasha Vewiya atanga mu rukundo, aguha urukundo rufite imbaraga, kudaca inyuma uwo mubana, uburumbuke mu kubyara, gutsinda amarangamutima yawe, nubwo urwo rugo usanga rurimo intonganya hagati y'umugabo n'umugore ndetse n'abana, ariko abaha gutsinda. Aha abantu be kumenya kwambara neza cyane, bakitegerezwa, bakagira magnetisme intense ituma urukundo rwabo n'ubwiza bwabo bishyirwa hejuru.
mu bijyanye n'amafaranga atuma utsinda cyane rwose. Agufasha mu bintu by'ubugeni, politike, siyanse. Iyo waba uri muri politiki ukamenya kuyikora utangiza abantu, ubyumve neza, utangiza ibintu, ukamenya kuyivamo wera nk'inyange utagize icyasha kikujyaho. Ku bumenyi aragufasha no mu nzira y'umwuka. Agira impano yo gutanga cyane. Akunda gutanga ubukungu iyo umuntu ageze mu cyiciro cya kabiri cy'ubuzima bwe, ni ukuvuga kuva ku myaka 40 kuzamura. Hanyuma ku bijyanye n'ubuzima bwiza, nk'indwara za anxiety, to ku muntu guhora ahangayitse, guhora arwaye umutwe, gukunda ikintu kikagutegeka, ibi ngibi arabigukiza kandi akabigukiza mu mahoro no kwihangana. Ku bijyanye n'akazi, aguha imbaraga zo kubasha kurwana ugatsinda, haba mu bizame, haba gukora akazi neza ugakundwa n'abakuyobora. Agufasha mu ngendo, iyo ugiye ahantu hari nk'ibintu by'ubwicanyi, iyo ukora nk'itangazamakuru ariko ukorana n'urubyiruko cyane, iyo wandika ibitabo bivuga ku rubyiruko, iyo wandika ibitabo se bigiye mu nzira y'umwuka, byose abigufashamo. Mu nzira yo mu buryo bwo mu mwuka cyangwa se icyo bita initiation ésotérique, uyu mumarayika Vewiya agufasha kubona umuryango uri mu buryo bwo mu mwuka, umuryango uri ku zindi dimension, umuryango ufungura ukinjira mu isi y'imyuka ifatwa nk'Imana. Hari imyuka myinshi ifatwa nk'Imana. Uwiteka ntabwo abarwa muri izo mana. Uwiteka n'uhoraho, ariko hari namwe mu rutomana, hari abamaze gutsinda bafatwa nk'Imana. Vewiya atuma amaso yawe mu mwuka afunguka, ukabona ukuri nyakuri kw'ibiriho. Ahangaha akoresha abantu bakitanga bakigisha ibyahishwe nubwo babizira, ariko agahora abatabara. Muri iyo nzira abo ngabo bigishamo ibyahishwe bahigwa na za leta ziriho, bagahigwa n'amadini, bagahigwa n'abarozi batifuza ko ukuri k'umucyo kugaragara, bagahigwa n'abadayimoni, bagahigwa n'imyuka mibi yo muri ba astral, bagahigwa n'indwara zitagira uko zingana, byose ari ukugira ngo bave mu murimo wo guhumura abantu Vewiya aba yabahayemo imbaraga. Hanyuma rero Vewiya nawe agahindukira akabatabara, ariko no muri bya bibazo babyigiyemo. Ikintu cyose kiza kikakubaho kibi uri umwana w'uhoraho, gifite aho kikuvana mu mitekerereze, ukazagisohokamo warigiye imbere mu mitekerereze, nubwo uba warababaye, warashengabaye. Ikindi nababwira nuko Vewiya imbaraga zimugize, niwe marayika wa mbere waremwe imbaraga ze zikava muri Metatron. Kwari ukugira ngo azigishe umwana w'umuntu gukunda. Vewiya yuzuye urukundo, kandi iruhande rwe haba hari icyitwa zahabu. Mu rugaga rw'abaserafi, abamarayika baho bose bafite amababa 6. Ndabisubiramo, aba bamarayika b'abaserafi cyangwa urugaga rw'abaserafi,
abamarayika baho bose bafite amababa atandatu, kandi kugeza uyu munsi, icyo kintu mucyumve, aba bamarayika bafite ubushobozi bwo kwambara umubiri w'umuntu cyangwa se uw'inyamaswa. Kugeza uyu munsi abaserafi nibo bafite ububasha, hari n'abandi zabamenya, bafite ububasha bwo kuba yakugaragara wamubona ameze nk'umuntu cyangwa nk'inyamaswa, inyamaswa yiheze. Bakunda kugaragara ari umuntu, cyangwa ukabona inyange iri hejuru y'amazi irimo igenda, inyange y'igitare nziza cyane. Ibaba uyu mumarayika arambura ari gutwikiriza rimera nk'indirimbo nziza cyane inyura mu matwi yawe ikajya kuvura ubugingo bwawe. Buriya indirimbo nziza igukora ahantu hahandi gukora ukumva wagiye, burya ni mu bugingo, ni muri wowe nyawe. Iyo ndirimbo ivuye muri iryo baba agutwikiza, wumva ari nk'ukongorera akwegereye, akwigisha urukundo, akwigisha kugira impuhwe, akuvanaho attachment z'iyi si, ibiziriko by'iyi si biva mu mitungo y'iyi si y'ikinyoma. Vewiya afasha abana bakiri batoya mu bwenge bwabo no mu rukundo rwabo, nirwo rukundo abaha, niyo mpano ye, abafasha kugira urukundo. Vewiya icyifuzo cye ahorana, niba sinavuga ko ari icyifuzo, ubushake bwe muri we ni ukubona abantu babaho bishimye kandi mu rukundo. Agira umurimo utoroshye wo gutuma abana be, niba ariko nabita bavutse muri iyo sinye cyangwa se kuri aya matariki, babaho mu rukundo rwuzuye. Niyo mpamvu atuma abantu bavuka muri icyo gihe bagira ubwiza. Gusa mu ntangiriro ubona abo bana bagira ikintu bita timidite, badatinyuka, bagira ikintu cyo gutinya. Akandi kantu rero nababwira ni uko ndi buvuge invocation ye igira iti, mbabarire, je t'invoque ô Vewiya par le Saint-Nom de Tétragrammaton, par lequel ton nommé le grand prêtre dans le Saint des Saints du Temple de Jérusalem. Toi, ô Vewiya, qui est la corne de l'Éternel, viens à moi, sois mon soutien par la puissance de ces saints versets. Mais toi, Éternel, mon bouclier qui m'entoure et ma gloire, tu me fais redresser la tête. À pleine voix, je crie vers l'Éternel. Il me répond de sa montagne sainte. Et moi, je me couche et m'endors et je m'éveille. L'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas ces myriades de gens postés de toutes parts contre moi. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, Elohai. Et toi, frappe à la joue de tous mes adversaires, brise les dents des méchants. D'où l'Éternel vient le salut. Sur ton peuple, ta bénédiction. Prince Vewiya, je t'ai invoqué avec espérance et amour, afin que tu daignes m'accorder ce que je demande.
Qu'il en soit fait ainsi, non selon mon amour, mais selon le tien, non selon mon espérance, mais selon la tienne, non selon ma foi, mais selon la tienne, car ces vertus en toi sont parfaites. Veuille, fais qu'en moi tes vertus fermentent, fais que je sois la porte, et fais que je sois le porte-drapeau, le premier, le héros, celui qui, par ta grâce, conduit les hommes au-delà de l'humain. Fais bouillir en moi la si abondante énergie avec laquelle on fait des miracles. Libère-moi, Seigneur, de la turbulence et de la colère, et permets-moi de trouver à l'extérieur un réceptacle approprié pour la sémence. Transmets-moi ta sagacité, ta subtilité, pour que jusqu'à mes oreilles puisse arriver ta voix divine et pour que je puisse contempler avec mes yeux une sublime image de Dieu. Ô Veuilla, sois le forgeron, je serai ton enclume, sois le souffleur, je serai le cristal, sois l'alchimiste, je serai le creuseur, le feu de ton feu, la lumière de ta lumière. Amen. Ngayo nguko. Iri sengesho nijya kurisobanura mu kinyarwanda murumva ntari bushyiremo ibintu bimeze ukuntu. Ngiye kubigerageza ariko uko narivuze uwaza kubishobora nubwo mba mbisoma nabi nk'insibika isahani yasaraye ubwenge bufite aho bugarukira ibikora uko nguko ariko Uwiteka ashima ko ariyo ibikora. Hanyuma ubasha kumvira isengesho nk'uko narivuze neza akaba ndusha ikinyarwanda mu buryo butomoye traduction c'est pas mon fort, yaza kurisobanura akarinyoreza kuri WhatsApp nkazaribasomera mu kiganiro cy'ejo cyangwa ejo bundi. Yaba akoreye abana b'Uhoraho neza, Uwiteka amuha umugisha uwabishobora. Ngiye kubikora uko mbishoboye, nimunseka ndazinga amatwi. Ndakwiyambaje wowe Veuilla nkoresheje izina ryera rya Tetragrammaton, iryo umutambyi mukuru ahera hahera wabaga ahera hahera mu rusengero rw'i Yerusalemu yaguhamagazaga. Wowe Veuilla, wowe hembe ry'Uwiteka, ngwino unsange umbere inkunga kubw'ububasha bw'iyi mirongo mitagatifu. Ariko wowe Uwiteka, ingabo yanjye inkingira, gutsinda kwanjye, ni wowe utuma nzamura umutwe. N'ijwi riranguruye ndatakira Uwiteka akansubiza ari ku musozi we wera. Nanjye ndaryama nkizigura kuko Uwiteka ari we umpa kuba amahoro. Uwiteka ni ubuturo bwanjye, igitare kinkingira. Sinkunda abo benshi demiliyade sinzi uko nazisobanura. Sintinya abo bantu batagira uko bangana banciriye igico ngo bandwanye. Haguruka Uwiteka untabare Elohayi. Wowe Uwiteka shima ku matama y'abandwanya, vunagura amenyo y'abagome. Ku Uwiteka niho hava agakiza, kandi ku bana bawe haba umugisha.
Mutagatifu Vewiya, nakwiyambaje nizeye kandi mu rukundo kugira ngo umpe ibyo ngusaba. Bikorwe uko, bitanyuze mu rukundo rwanjye ahubwo mu rwawe, bitanyuze mu kwizera kwanjye ahubwo mu kwawe, bitanyuze mu kwemera kwanjye ahubwo mu kwawe, kuko izo mpano nziza muri wowe ziruzuye. Vewiya, kora ku buryo izo mpano zawe nziza muri njye zibamo umusemburo, kugira ngo mbe utwara idarapo ndi uwa mbere, mfite intsinzi, uwo biturutse ku ineza yawe uzayobora hakurya y'ibirenze umwana w'umuntu. Kora ku buryo mbirwamo n'imbaraga zituma umuntu abasha gukora ibitangaza. Umbohore Vewiya, umvane muri serwakira y'umujinya, kandi umpe kubona hanze yanjye icyakira icyo uzabiba muri njyewe. Mpa tasagasite sinzi ko nayita mu kinyarwanda. Mpa uburyo ukoramo ibintu kandi butagaragara, kugira ngo amatwi yanjye abashe kumva ijwi riva mu ijuru, kandi mbashe kubonesha amaso yanjye ishusho y'Uwiteka. Vewiya, ube umucuzi, nzaba igifashi, ube uhuha umuriro, nzaba rokristale, ube alchimiste, nzaba rokreze, sinzi ko bigita mu kinyarwanda. Nzaba umuriro wawe, nzaba urumuri rw'urumuri rwawe. Amin. Awe, rimfuye. Byari bikaze. Aha, ndakubwiza ukuri ko amagambo aba yanditse mwana aya magambo kuyasobanura ntabwo yasobanura uko bikwiye. Mu gifaransa mba mbyumva neza cyane, kandi ntabwo ari igitangaza, ni nacyo rwo rurimi nabanje kuvuga ngira ngo hamwe n'ikirusiya. Hanyuma rero kubishyira mu kinyarwanda mu buryo bukwiye byasaba kwitonda, nkafata amagambo kugira ngo umwanya ndawubura. Bana buhoraho mutera n'inkunga, hanyuma ubisobanure neza. Ngiyi invocation ya Vewiya ushobora gukoresha kugira ngo mugirane umubano ufatika. Ushobora kuyandika ku gapapuro ukajya uyivuga mu gitondo na nimugoroba, akakuba hafi, cyane cyane nk'abagabo n'abagore mubona urukundo rwanyu rurimo ruyoyoka. Uyu ni marayika wa mbere utangira irondo rya mbere mu marondo 5 y'abamarayika. Ndagira ngo mbabwire yuko byanze bikunze, muzi ko abamarayika bafite ingaga 9. Ndagira ngo mbabwire yuko byanze bikunze kwiyambaza marayika bizakugiraho ingaruka nziza cyane utigeze ubona ahandi hano ku isi. Icyo ni kimwe, haba mu mubiri, haba muri roho, haba mu bugingo. Uzabana n'abandi amahoro, ndetse abantu bazajya bakubona nk'ikigoryi, kuko hari ibyo wizituye imigozi y'umujinya, wizituye imigozi wenda se y'ubusambanyi, wizituye imigozi yo gukunda iby'isi bituma uhemuka, wizituye imigozi y'uburozi, ibintu attachment mbi cyane ziri negative zose wazikuyeho. Ufite urukundo inconditionnel, urakunda abantu, urafasha abantu, uragira gute, abantu bazakubona nk'ikigoryi, ariko abazi kureba kure bazamenya uwo uri we, aho uri, aho ugana n'uwo uganaho. Ngayo nguko bana buhoraho. Ejo tuzareba marayika ukurikiye, Geriyeri, marayika wa kabiri, turebe ibyo atanga. Abazaba bari muri periode ya regence ye, igihe bavukaga, muzamenya ko marayika banyu, murebe ibyo atanga, murebe ibyo mubura cyangwa murebe ibyo mufite, mumenye naho mwerekeza.
uhoraho abarinde.